Nyuma yo gusohoka muri ubwo buvumo yagize ati ndacyari ku itariki 21 Ugushyingo muri 2021. Beatrice yari ibagiye ko turi muri 2023 kubera ko yaramaze iminsi 500 yose ari mu buvumo. Nta kintu na kimwe nzi kijyanye n'isi. Framin w'imyaka 50 y'amavuko yinjiye muri ubwo buvumo ubwo yari afite imyaka 48. Yavuyemo afite imyaka ingahe? 50. Amaze igihe mu buvumo bufite ubujya kuzimu bwa metero 70. Reka ngushimire cyane wakurikiye Big Town TV, nizere ukomeze neza cyane. Abantu bose badukurikira bari mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, mwese nizere ko muri amahoro. Nk'ibisanzwe tuba dufite story nyinshi cyane ziba ziri kugenda zivugwa hirya no hino ku isi, mu bice bigiye bitandukanye, yaba hano mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye byo ku isi. So uyu munsi ngufitiye story ikomeye cyane y'uyu mugore witwa Beatrice Framin. Framin akaba ari umugore ukomoka muri Espagne, akaba asanzwe akora cyane siporo ziruhije cyane, abenshi bakaba zizi nka extreme athletes. Akaba yaravuye mu buvumo nyuma yo kumaramo iminsi 500 nta muntu n'umwe ahura nawe hano ku isi. Urabyibazaho? Ibaze kumara iminsi 500 uri mu buvumo utazi ibiri kujya mbere ku isi. Muri iki gikorwa rero gishobora kuba cyaraciye umuhigo wo ku rwego rw'isi. Ubwo Beatrice Framin yinjiraga muri ubwo buvumo bwo muri Granada mu majyepfo yo muri Espagne, Uburusiya bwari butaragaba igitero kuri Ukraine ndetse n'isi yari icyugarijwe n'icyorezo cya Covid. Birumvikana yuko byari muri bya bihe bikomeye cyane, hahandi twirirwaga mu rugo tudasohoka turi gukora amasiporo, hari n'abandi bantu benshi cyane bakundaga kwinywera agakoma muri icyo gihe. So ibingibi rero Beatrice akaba yarabikoze bijyanye n'isuzuma ryakurikiranwaga hafi n'abahanga muri siyansi. Nyuma yo gusohoka muri ubwo buvumo yagize ati ndacyari ku itariki 21 Ugushyingo muri 2021. Beatrice yari ibagiye ko turi muri 2023 kubera ko yaramaze iminsi 500 yose ari mu buvumo. Nta kintu na kimwe nzi kijyanye n'isi. Ayangaya ni amagambo ya Beatrice yavugaga ubwo yaramaze iminsi 500 ari mu buvumo atari hano ku isi. Framin w'imyaka 50 y'amavuko yinjiye muri ubwo buvumo ubwo yari afite imyaka 48. Oh my god. Yavuyemo afite imyaka ingahe? 50. Amaze igihe mu buvumo bufite ubujya kuzimu bwa metero 70. Akoramo imyitozo ngororamubiri, ashushanya ndetse aboha n'ingofero zo mu bwoya bw'inama akoresheje koroshi. Abantu bazi ibintu bijyanye no kudoda murabizi. Beatrice akaba yarasomye ibitabo 60 ndetse anywa litiro 1000 z'amazi nk'uko bivugwa n'itsinda rimufasha. Yakurikiranwaga hafi n'itsinda ry'abahanga mu mitekerereze n'imyitwarire ya muntu, abashakashatsi n'abahanga mu bijyanye n'ubuvumo, ariko nta n'umwe muri izi nzobere wahuye nawe. Amashusho yatangajwe kuri televiziyo ya TVE yo muri Espagne yamwerekanye azamuka ava muri ubwo buvumo aseka cyane yishimye, nuko ahobera bamwe mu bantu bari bagize itsinda rye. Avuga nyuma gato yo kuva mu buvumo yavuze ko yagiriyemo ibihe byiza cyane atagereranya n'ibindi bihe yagiriye hano ku isi. Ubwo abanyamakuru bamuhataga ibibazo ngo asobanure neza, yagize ati namaze umwaka umwe n'igice ncecetse, nta muntu wundi mvugisha uretse njyewe. Ati narivugishaga nkisesa nkananira ndi njyenyine. Uwo ngo ni Framin Beatrice.
Patrice akomeza kuvugana n'abanyamakuru yavuze ko yamaze umwaka n'igice atikoza amazi ibaze kumara umwaka umwe n'igice utoga so ako kanya yahise asaba abanyamakuru ati mumbabarire rwose mbanze ngende niyitewa hari ikibazo se ayo ngayo ni amagambo ya Beatrice nyuma yaho Flamini yabwiye abanyamakuru ko yibagiwe ibijyanye n'igihe ubwo yaramaze amezi hafi abiri muri ubwo buvumo yagize ati hari ubwo byageze biba ngombwa ko ndeka kubara iminsi yongeyeho ko yatekerezaga ko yamaze muri ubwo buvumo iminsi iri hagati y'ijana na mirongo itandatu ndetse n'iminsi ijana na mirongo irindwi Bimwe mu bihe bikomeye cyane uno mugore yavuze yuko yahuye nabyo mu gihe yaramaze iminsi 500 ari mu buvumo yavuze ko kimwe mu bihe byamugoye cyane ari ubwo yagabwagaho ibitero n'amasazi amusanze muri ubwo buvumo akamwuzuraho yavuze yuko yabuze uburyo avuze induru abura abantu bamutabara ageraho arihangana yanavuze ko hari igihe mu matwi ye yumvaga hari ibintu birimo kuba aho kandi mu byukuri nta bintu biri kuba ati uba ucecetse nuko ubwonko bukabihimba ati naje na kimwe uburi gutekereza ahubwo witekereza ibintu byawe bitari no kubaho Inzobere zakoresheje iyo minsi yamaze mu kato ziga ingaruka kwishyira mu kato k'umuntu no kutamenya igihe bigira ku kuntu abantu batekereza kugiye itsinda rifasha Flamini ryavuze ko yaciye umuhigo w'isi w'igihe kirekire cyane umuntu yamaze mu buvumo ariko igitabo cy'imihigo cy'isi Guinness World Record Book nago kiremeza niba hari umuhigo mu kumara igihe umuntu aba mu buvumo ku bushake Guinness World Record yatanze umuvumo w'isi wo kurokoka nyuma yo kumara igihe kirekire baheze mu butaka iyo abacukuzi 33 b'amabuye y'agaciro bo muri Chili Bolivia bari bamaze iminsi 69 mu kirombe gifite ubujyakuzimu bwa metero 688 nyuma icyo kirombe gicukurwamo umuringa na zahabu gihirimye muri Chili hari mu mwaka wa 2010 uyu mugore witwa Beatrice Flamini ubu ngubu twavuga yuko ari we uryamanye agahigo ko kuba yaramaze iminsi myinshi cyane ari muri ubwo buvumo ushobora kwibaza ute se Beatrice afite abana bangahe afite umugabo yes kubera ko uyu nguyu ni umubyeyi w'abana batatu abo bana bavuga yuko bamaze igihe kinini cyane batabona mama wabo kuko cyari igihe gikomeye cyane wowe ushobora kumara igihe kingana gute uri mu buvumo ukurikiye Big Town TV nyandikira comment aho ngaho munsi then tuzayisoma muri next story ya Beatrice Flamini wakoze cyane gukurikira Big Town TV